Ikirere kibuditse agacu, umuyaga uhehereye uhuhera mu mahumbezi yo mu misozi ifite ubutumburuke bubayabaye igataraga ya Musanze. Hari inkuru ivanzemo agahinda n'icyizere cy'ubuzima. Njye nta na gake mbonamo, byose bihora ari nijoro. Mbokora ko ibintu byinshi nabibonye. Imodoka ndayizi, inka ndayizi, ubwo mbitekereje mpita mbyumva ndonyana nkabyo kuko mbere byari bimeze. Nyirabukema Beatrice w'imyaka 35 y'amavuko yavutse anakora nk'abandi bana bose, afite amaso abona neza. Yaje gutakaza ubushobozi bwo kubona amaze igihe gito ashatse umugabo. Umwana yari atwite ntazi isura ye, umugabo we yahise amuta yishakira undi mugore. Nashatse ngize ikibazo cyo kutabona turatana birarangira. Icyo gihe nyine icyo gihe bibiri nashatse mbitangiye ikibazo cyo kutabona. Kigera ntaranabyara nyine ubwo n'umwana afite ntago nzo kwasa. Gerageze ikibazo cyo kutabona, numvaga ntaje hanze, ntanasohoka ngo mbese byibuze nubu kumbona byari ibindi. Wabasha kugera hano nakoma umuntu ashuje ngahita nja mu nzu, numvaga nta muntu wabasha kumbonaho. Igihe kigeze umuntu arazambye ati Masaka hari ishuri ry'abantu batabona uzashije kwiga. Noneho igihe kirageranye ndashaka kuja kwiga muri 2008. Ubwo rero bituma mbasha navuye mu rugo uwo munsi ngiye kwiga, ariko ntago navaga mu rugo. Ubwo numvaga ko nge nzicara mu rugo mpaka kugeza mpfuye nzava mu rugo, mbese si nava ngomba kuva mu rugo ariko napfuye simbiza ko ntago byakunda gusohoka ngo nge hanze, byari ibindi. Uyu mubyeyi utuye mu murenge wa Gataraga mu karere ka Musanze wumvaga atazongera gusohoka mu nzu nyuma yo gutakaza ubushobozi bwo kubona, yaje kugarura icyizere. Nyuma yo kumara amezi 6 yiga mu ishuri rihugura abafite ubumuga bwo kutabona riherereye mu karere ka Kicukiro muri Kigali, yarangije afite ubumenyi mu buhinzi, ubworozi, gukora imirimo yo mu rugo irimo gukora isuku, guteka n'ibindi. Yorora intama, inka, agakora ubuhinzi bw'ibirayi, ibishyimbo n'imboga. Ibi byamugaruriye icyizere cy'ubuzima, bimuzamura mu bukungu kandi bimugira umuntu ufite intego. Atangiye 2009 kuko 2009 niho Kigali baduhaye ubumwe nyarwanda bwo batabona, bwabashije kuduha amatungo magufi aribwo intama. Ubwo rero intama y'ibyaye ndagurisha, ariko uyu munsi hano mfite intama 7 zikomoka ku ntama bampaye. Sinigenda nzigurisha buhoro. Byaramfashije kuko ntabwo bituma ntasabiriza, kuko iyo mfite ayo matungo nja kuyahirira, bigatuma ntaja gusabiriza, mbasha kwigura amavuta, buri kimwe cyose ndakibona. Mu buzima bwanjye mfite, nubwo mfite umwuga wo gutabona ko mfite umwana, numva intego yanjye yo kuzamushira mu ishuri nkamwigisha akarangiza. Numva atazacikiza amashuri nanga azavuga ati mama wanjye nuko afite umwuga wo kutabona. Numva ngomba kuzamwigisha akarangiza, ntaze jya avate mama wanjye afite umwuga wo kutabona, niyo mpamvu ntize ngo ndangize. Ubwo intego yanjye niyo kuzamwigisha mbese muri make akarangiza, atavuze ngo n'ubumuga bwanjye bwatumye atiga, ntibibe impamvu. Umwangavu uri mu kigero cy'imyaka 14 w'uyu mubyeyi amuha agaciro k'umubyeyi witanze, bikanatuma uyu mwana ashushanya hazaza he heza. Nanjye ndavuga ngo nziga ndangize, nimara kwiga nkarangiza nanjye nzamufasha, nzaba dogiteri w'amaso, maze nimba dogiteri w'amaso nzavura mama wanje. Mukuru wa Nyirabukema wabonaga guhushije ishyano ubwo yatakazaga ubushobozi bwo kubona, ubavuga ko aterwa ishema no kubona umuvandimwe we akora ibikorwa by'amajyambere bimuteza imbere bikanateza imbere umuryango. Abahanga mu burezi bw'abafite ubumuga bemeza ko umuntu ufite ubumuga bwo kutabona ashobora guhugurwa agakora neza ubuhinzi n'ubworozi. Mukeshimana Jean Marie Vianney ni umuyobozi w'ikigo kiri Masaka gishinzwe guhugura abafite ubumuga bwo kutabona. Icyo ngira ngo nkubwire birashoboka, baranabikora bakanabikora neza kuko bahinga mu buryo buri moderne, ntabwo ari bya bindi bicucikanyije. Mu kigo barahira bakagaburira inka. Mu kigo wacu babasha gupima ibiryo by'inkoko bakazigaburira. Mu kigo wacu bashobora iriya mirimo yose agahinga ku murongo, imboga zihari barya nizo baba bahinze. Gusa icyo ngira ngo nkubwire nuko umuntu utabona yumugira icyizere, hanyuma ukamwigisha, kuko n'ubundi yo atifitemo icyizere nta nicyo ashobora gukora, ariko iyo umugiriye icyizere akagira icyizere ukamwigisha, ariga agafata kandi agashyira mu bikorwa ibyo wamwigishije. Mu Rwanda habarurwa abafite ubumuga bwo kutabona basaga 50,000. Abashinzwe gukurikirana iterambere ry'abafite ubumuga mu Rwanda bavuga ko ubuhinzi n'ubworozi ari amwe mu mahitamo y'iterambere ku bafite ubumuga bwo kutabona. Peter Myombano, Flash TV.